Yesu azaza kandi nibyo byiringiro bya Zaburi nshya. Amen. Amen. Aho tuje nari dufite ibyiringiro ko tuzamusangayo. Amen. Hallelujah. Amen. Hari undi muhanzi bita Donati nabi bari bari kumwe mu modoka ntabwo ndamenya amakuru neza yatashye ntakundi abantu bamuzi yatoko nagenda acumbagira amakuru arabyina cyane aririmba ari no muririmbyi wacu muri ADPR urumva nawe yamaze kwitaba Imana yari ari muri koma mu bitaro by'i Kanombe ndatekereza ariho hanyuma se ikiriyo cye kiri kubera hehe gicumbi iwabo bamujyanye igicumbi igera hano hafi kugira ngo babyumve neza Donati yari amaze iminsi ibiri ibiri ejo nanone Kanombe kumuvura byananiranye nyuma nawe yitaba Imana kugira ngo ibintu byorohe habuze mu rwe yo kumushyiramo bamujyanye ku bitaro bya Gicumbi birimo rwe naho ikiriro kiri kubera n'umushumba w'ururembo rwa Gicumbi agiyeyo kugira ngo arusheho kubikurikirana no kwihangana ariko izindi gahunda turushaho kugenda tuzimenya ngize icyifuzo rero mureke twongere dusenge mbere y'uko umukozi w'Imana aririmba reka dusenge ababishoboye nimuhaguruke dusenge isengesho ryatuma urupfu rucika intege ejo twatekereje impamvu utazapfa hagati kibuze ngo asigareho abantu bagiye bavuga ngo urupfu narwo rwarapfuye nubwo ruzapfa ariko ruzapfa nyuma icyifuzo cyacu ntikigihinduye ibyanditswe ariko rwari kuzapfiramo hagati hakagira abera barokoka Kristo yabwiye Byiringiro aramubwira ngo umutima wanjye ugize ubwoba kuko ndakandagira mu ruzi rukaba rurerure Byiringiro aramubwira ngo humura kuko ufite ubwoba ariko nta rindi rembo risigaye nta yindi nzira isigaye aramubwira ngo ndareba ururembo nkarukunda ariko nkabona inzitizi y'uruzi aramubwira ngo nubwo ufite ubwoba ariko iyi nzira yahozeho kera yanyuzwemo n'abagabo babiri Eliya na Enoki ihita irangira urasabwa gutinyuka uwabanye nawe kera akagushoboza no kunyura Byiringiro ngo amufata ukuboko amubanzirizamo aramanuka Mukristo nawe amanutse ngo aratinya arushaho kuzikwa cyane Byiringiro amufata inyuma aramuzamura ngo amwomora ku nkombe y'uruzi bageze ku nkombe ngo amaso yabo abona ururembo ngo abona abamarayika baje kubasanganira ngo barenze amaso abamarayika ngo babona ururembo rwo mu ijuru ngo babona urugi rurikinguye aravuga ngo ni iki gitumye urugi tutajya gukomanga aramubwira ngo bagera mu rurembo rwose ntabwo bakomanga ahubwo basanga abaswe aramubwira ngo baraswe ntabwo bajya bakomanga kera Imana yabateguriye umudugudu mwiza birazwi abera bagenda bizwi ntibajya bakoma bagezeyo ngo aterwe ubwoba n'urwo ruzi arababwira ngo kubera iki nakandagiragamo agenda baramubwira ngo uruzi rureshya nuko imitekerezo y'umuntu ingana ese rurebure si rugufi ngo ariko uko ungana mu kwizera niko uruzi rukubera uburyo ntabwo rwari rurerure ngo watekerezaga ko ari rurerure ngo ariko rureshya nuko umuntu angana mu kwizera Imana yaduteguriye umudugudu Mana yacu uru rupfu arinda ugatwara abavuka ugatwara
abatara amenyo tugatwara abameta amenyo tugatwara bakamba kamba tugatwara bigagaridiene tugatwara abiga muri primeri kirutinya bari muri sogonderi tugatwara abafiance mana tudirire neza warupfuwe minsi bamyinshi gahimwa numwe mana tugirire neza Yesu mana tugirire neza Yesu tugatera abantu gusiga ifu fakazi bakitangira icyama mana turatese tugatwara abahanuzi tugatwara abashumba tugatwara abaririmbyi mana turakwinginze ngo tugatwara barebare n'inzobe n'inkara warupfuwe Dawidi yaragusuzuguye aravuga ngo sinzapfa nzarama kugira ngo ntekerereze abandi imirimo Uwiteka yakoze warupfuwe Imana ikuri hejuru warupfuwe Yesu adupfiriye akuri hejuru warupfuwe abakiranutsi bakuri hejuru hari icyo twakumenyeho munsi umwe tuzagusuzugura ijambo riravuga ngo warupfuwe urumwari rwawe ruri he imbaraga zawe zidutwara badukunda ziri he hari umunsi umwe utazongera kuvuga utazongera kugira imbaraga utazongera gutinywa utazongera gutera abantu igishika utazongera gutera abantu ubwoba hari umunsi umwe abera tuzicaraho badapfa Yesu Kristo Yesu Kristo Yesu Kristo Twayeto Twayeto Yesu Kristo Uramutwaye uramutwaye ariko hari umunsi umwe asuzugura Twayeto na ti ariko hari umunsi umwe Habera tuzagusuzugura ufite umudugudu mwiza turasenze ngo imitima yabera ikomere kandi tugira ibyiringiro yuko nyuma y'ubu buzima hari ubundi kandi burahari ntabwo tubishidikanya dufite icyizere dufite ibyiringiro dufite ibyiringiro yuko nyuma y'ubu buzima aho tutazongera gutandukana nta kiriyo kizabayo nta marira azabayo nta gusuhuza umutima nta kwiheba nta barinzi b'umutekano bazabayo nta nzu z'imbohe nta makamyo atunyura hejuru nta moruge zibayo nta baganga nta maserikeye nta misaraba nta mafoto inzibutso nta kamera zizadufotora nta gucana umuriro w'agahinda nta manama nta kwambara imyambaro y'imikara n'amarinete nta kwirabura kubayo nta gutandukana n'abo twabanye n'abo twasangiye n'abo twagendanye n'abo twicaranye hari hari mwijuru hari hari takwira mwijuru hari hari ariko mana turagushimiye ko waduteguriye umudugudu mwiza aburahamu yarawubonye ngo bimutera kutubaka inzu mwisi aravuga ngo turi abashyitsi n'abimukira turimo turagenda turimo turagenda kandi aho tujya turahabona abera turimo turahishurira undi mudugudu urupfu turuciye intege turwambuye ijambo
bazasohokana umubiri utarwara bazasohokana umubiri utababara utaribwa tuzambikwa undi mubiri udapfa urakoze Yesu urakoze Yesu urakoze amen Tuzabona batubanjirije yo Tuzabona yo cyane cyane bo mu itorero ryacu Imana ibahamagara bagiye guherekeza Gisele ku Gisenyi ni benshi ntago narondura amazina ngo nyarangize hari beragiye hari umuririmbyi wo muri Besalel ejo bundi wagiye hari mu mama hari mama pasteri w'i Kabuga umugore wa Jean Paul Sisko mwarimu hari hakurya ku muyombo asize abana icyenda Imana irimo irasarura cyane cyane abantu b'abavugabutumwa cyane cyane bahagarara imbere y'abantu babwiriza ntago rero twabaza Imana ngo Mana urakubigenza gute ntago twabaza Imana ngo urimo gukora kubera iki ntago twayibaza ngo byagenze bite kubera yuko umubumbyi ikibumbano kigenza uko ashaka iminsi yaduhaye yo kubaho yigeze turagenda ariko mureke dufatanye kuririmba ngo Misha mu mababa mwami satana tandase Imana ni inampamagara nzagende nta myotsi ndiho tuzataye nk'abakiranutsi tuzataye nka bene data ko batashye natwe tuzabona ubugingo buhoraho haleluya bwira umuntu umwegeranye ngo Imana iguhishe mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu Ichi ni jihibuka, mumisi
nsigaranye mana uzandengere nyere muri isi nyere muri isi turashingiye mu ntambara n'amahoro yuzuye n'amahoro yuzuye nahabonera ikigeragezo kirenga ikindi gihinduka mu minsi nsigaranye mana uzandengere Satana, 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 Satana,
Ibanga bafite abana bitwa ba music. Alleluya, amen. Ndabashimije mu izina rya Yesu kandi tukomeje kubashimira Imana ikomeze kubaha umugisha. Amen. Abantu baherekeje mu pasiteri mu Bugande Imana imuha umugisha. Ese burya ni mukuru we ntabwo nari mbizi. Uriya bamwita Munyakazi Ernest nawe naza mu kiganza abasuhuze. Hanyuma twagize umugisha wo kubana n'abakozi b'Imana batandukanye ni benshi ntabwo naha mikoro ngo mbishobore abo nshobora kubona hafi yanjye ndajya mbavuga amazina bagire gutya hari umuyobozi w'ikinyamakuru iyobokamana bamwita Joel Mungwa Pasteur Kanezo nigiye hirya abantu bamurebe abapeperi nigiye hirya gato Joel haguruka hari ikibazo nta soni gabiteye twaje gutabara mushuti wacu Theogene Imana yamuhamagaye kandi natwe tuzamusanga Ndi kumwe na Fred umuvugabutumwa wacu mara DPR muramuzi asengera mu rukiri hanyuma turi kumwe na Cyprien subuza turi kumwe na mwene data Inyarugenge hanyuma turi kumwe n'abakinnyi ba filime benshi ariko abicaye hafi yanjye nibo mbasha kubona rero bita Crafton Kibonke muramuzi aguruka bakore bitacyo bitwaye rega se ko waje gutabara Imana guha umugisha disi Atri kumwe nabo bita se buri koko papa sava naye amaze na yose yakinye nyinshi Bararekaramye ngo wegere hafi ngo bakureye ngwino nta kibazo ngera hano hafi ngwino Imana iguhe umugisha disi watabaye mwene data umutunga ibiganza Imana igere gute Barambwiye ngo ringwe ngo basuhuze Muraho Theogene ntabwo twari tuziranye cyane ariko mu mezi abirashize nibwo namenye ko atuye hafi yaho nashakaga gutura ni nka watuye mu mbere yanjye tuza guhura rero n'ubundi nko muri ibingibi uye gutabara nyirabukwa mushiki wanjye ucura utuye aho haruguru mu gasantere duhurira hariya hepfo kuri kaburimbo ngira ngo aho bashyingura ni hano hepfo arambwira atari ko bitini ni byiza aturanzi ni ndakuzi ati biranesheje ni atabwo tuzabona ubwo nyine twabonanye bari mu mugisha mu izina rya Yesu Ndahiro Valens papi muramuzi se? Ntabwo bamuzi ariko ntibanahindukire bamurebe. Nase ko Imana ariyo yabamamaje. Ntaho muzabihungira. Pole sana. Umunyamakuru kuri BTN muramuzi hano rero harimo abantu benshi cyane harimo abavuga butumwa bari hano ba Joseline Jose haguruka usuhuze nta kibazo indirimbo yanjye yampaye ibifite iminota itanu sindayimara nibambwira ko natinze na nayihura ariko mugasuhuza n'iteraniro bitwaye ikizi igera imbere nuyu bamwita tuyishime mvuga butumwa ayobora ikavuga fili ubwo ndabirangije isashimwe Imana imuha umugisha
pasteur uri hano bita Justin. Justin atana isubuza abantu. Bose kuyanga. Ngira inama nge ndumushumba nshumbye ku Ruyenzi umugisha hanyuma hari umuntu ngiye kujyana kwa muganga urembeye hano ariko hano hari abandi baririmbyi barakomeza baririmbe hari n'izindi gahunda tugitegereje z'abayobozi b'itorero ryacu kugira ngo baze kutubwira n'umuyobozi wa gahunda hari ibindi afite muri gahunda rero indirimbo ngiye kuyihoreza irimbe. Ewe yahano harabandi bahavara baririmbye nta kibazo kandi ndirimbo barazifite. Reka ntabare umuvandimwe mugeze kwa muganga. Bandi bamugisha. Imana irayizi nizi ukiri mu nda ya mama wawe kugeza uvutse kugeza upfuye ni muhumure tuzamusanga tuzamubona nago yapfuye tuzamubona tuzamubona Thank you.
tuzababona arakoze cyane bahanze bacu mu gihe dutegereje abashumba bacu ko bagaruka ngo batugezeho n'izindi gahunda zikomeje imbere nagira ngo twese twongere twigire ijoro maze turirimbe ngo yemwe mwa bushyo bw'Imana mwihanganiriye bitoya indirimbo ya 76 mu gitabo cy'agakiza indirimbo z'agakiza turirimbe iyo ndirimbo yemwe mwa bushyo bw'Imana yemwe mwa bushyo bw'Imana mwihanganiriye